Nyoko utaragukunze akaguta ku karubanda, nkagutora uri indembe, uri uruzingo, warishwe na bwaki. Uwo so wirirwa uratisha, iyo atangira we yari kuba akureze. Ajye ashima Imana ko yangize ndi umugore mwiza ucishije make. Reka mbanze nkubwire kare, nubone umpagarara hejuru kenshi nkakwihorera. Mbitse byinshi, nanga kugukomeretsa. Nyoko ko yataye so akanamugutana uri igitambambuga, akajya mu bandi bagabo, agashaka undi mugabo, wari wabona wumva aguhamagara cyangwa ahamagara so hose? Wirirwa ukangisha agafite amafaranga. Amafaranga se yari kukureresha, uretse kugufata akaguta mu bigo by'imfubyi, ukabaho ujoga inyo nk'abandi bana b'imfubyi birirwa barya amakawunga n'ibiki? Reka mbanze nkubwire, uko kumpagarara hejuru kwawe n'imvune nagize nkurera, nyoko nta ruhare yabigizemo. Nyoko hari ubwo ajya kwibuka, aranakuzi se ahubwo kazi ko wanapfuye, cyangwa ubu ngubu uri nko muri toilette, cyangwa mukaso yakujombaguye n'ibyuma n'ibiki? Ariko reba ukuntu kubera umubyeyi mwiza, urateye kugaragara hejuru yanjye nta soni. Ufite ubwenge, uratekereza. Amashuri so yirirwa kurihira, ukambara n'indaya, ukambara n'ishinzi, ukigira icyohe n'icyomanzi, so nta n'ibyo azi. Wese gutaka mupakiramo utwo tugambo twawe nkakwihorera, ukankubitisha amanywa na nijoro nta soni. Ninzongere kubona na rimwe umpagara hejuru, icazwaho. Ubu ngubu ingoma zahinduye imirishyo. Ntaho nicara. Uzo icara. Reka manze nkubwire. Icara. Reka manze nkubwire. Icara, icara. Warangije kuvuga? Ibyo utazi noneho neza, reka noneho nkukurire agahukunyu. Ukagira inkuru. Ibyo utazi neza, aho kugira ngo nsohoke muri uru rugo nakujugunya nk'uko bagutoraguye mu muhanda bakakunzanira ibiriya ukangisha so ntiyakongera Gusa ari njye nawe batoraguye neza. Kuko nawe yibutse ayo mateka ahita aceceka. Umva se, reka nkubwire. Uri kurinda wacyurira ngo Ceceka mama aho ngo ngaho. yarantaye. Ceceka. Ubundi se nabibwirwa n'iki? Hari igihe ari nawe wamuroze. Ubundi abarozi Waza namwe abajije bave se mu ubundi cyaro. amateka. Hari igihe ari wamuroze umwangaro. Urabona Urabona arangurura. ko yakuzanye joginyo. Namenya warazanywe n'iki? Byatangiye ute? Iyo umpagarara Byatangiye uba uri gute? kunkorogoshora ahantu, uba uri kunkorogoshora utazatuma nkora ikosa. Ikosa ry'iki? Kuko nakwasita. Ikosa rya mbere wakoze ni uko waje muri uru rugo. Ntabwo Kugira ngo kunika wakintu.